En précisant que cette Coupe d'Afrique des Nations, pour la première fois de son histoire, se déroulera dans 5 villes différentes. Vous verrez bien sûr tous les matchs sur Eurosport. Imyaka ishize ari 16. Bamwe muri twe twagaburiye amaso yacu. Ibyishimo n'ubigifatwa nk'ibyishimo by'iteka ryose muri ruhago Rwanda. Iki gihe nubwo twarebaga imikino y'igikombe cy'Afrika muri stade ya Hades. Amavubi yari yitabiriye ku nshuro ya mbere. Nubwa mbere yari yitabiriye igikombe cy'Afrika. Yarahanganye na Kagomazi Carthage za Tunisia. À la ouverture du score pour la Tunisie. Et une ouverture tout à fait logique, méritée, au grand plaisir des spectateurs tunisiens. Effectivement, c'est la Tunisie qui quand même s'était procuré les meilleures possibilités offensives. Jaziri wa Tunisia afunguye amazamu ku barangari bw'abamyugariro. Ati ni igitego cya mbere muri uyu mukino. Cyari ni igitego cya mbere yewe mu gikombe cya Afrika 2004. Nyuma imbere gatoroga rw'amahina rwa Tunisia nko muri metero 22 uvuye ku izamu rya Ali Boumjel wari mu izamu rya Tunisia. Bamyugariro ba Tunisia barayowe na Khaled Badra bakoreye ikosa Eric Nshimiyimana wari umukinnyi usumba abandi bose mu gikombe cya Afrika icyo gihe. Maze u Rwanda rutarabona kofra iyatewe neza cyane na Elias Joao Manamana Jean-Pierre. U Rwanda ruba rurishyuye icyo gihe Rafael Elias Joao Manamana yazengurutse muri koroneri yishimira igitego yaramaze gutsinda. Ibyishimo natwe Kigali twarabisinze n'ahandi yo mu gihugu hatandukanye kuko byari ubwa mbere u Rwanda rubonye igitego mu gikombe cya Afrika. Nyuma ariko ibyishimo by'u Rwanda ntabwo byatsinze. Francilier dos Santos icyo gihe wakinaga mu Bufaransa yatsinze igitego cya kabiri umukino urangira ari ibitego bibiri kuri kimwe. Abantu bati naho miseke urarwanya guhangana n'igihangange cyaje kwerekana igikombe cya Afrika cya 2004. Faute sur Eric Nshimiyimana. Et voilà la première occasion d'égaliser tout simplement pour cette équipe rwandaise. C'est très dangereux ce coup franc. Ibi bihese waba ukibyibuka? Niba ukibyibuka uranibuka amwe mu bakinnyi bari bahagarariye u Rwanda bwa mbere mu gikombe cya Afrika. Aha ujye unibaza bamwirengero ryabo. Kate Sport twatashye ku byifuzo by'imitima yanyu. Tubashakira umwe mu bakinnyi bari mu gikombe cya Afrika icyo gihe muri gahunda tugira buri wa kabiri y'umusportif w'icyumweru. Nibitana Jeremy icyo gihe Amavubi yajyaga mu gikombe cya Afrika irafite imyaka 21 y'amavuko. Bitana yakinnye iminota yose 90 ku mukino wahuje u Rwanda n'ikipe y'igihugu ya Guinea ya Siri National. Umukino warangiye ari igitego kimwe kuri kimwe. U Rwanda rwatsindiwe na Karim Kamanzi igitego cyishyuraga igitego cya Titi Kamara. Icyo gihe Siri National yari imwe mu makipe akomeye mu gace ka Afurika y'Uburengerazuba. Dore ko harimo ibihanganye nka Pascal Feyinduno n'uyu Titi Kamara watsinda igitego Guinea. Ese Bitana wakundaga mu Mavubi no muri Lyon Sport ku imyaka ibaye 16 uwo bitebye asiga abarizwa he? Aha aratubwira nuko yatangiye ruhago atangira gukina umupira w'amaguru. Naho utangiye nkiri muto kuko nari mfite umubyeyi wanjye wakundaga umupira ariko akunda kuwureba. Naho utangiye ndi muto cyane muri primeri ndagenda ngera muri secondaire ndetse no muri universite narakomeje ariko nkutangira neza. Nawutangiye abantreneri bo ku Gisenyi murabazi ntabwo nakwirirwa mbavuga. Hari Vigure, hari Bekeni, hari undi wari umukongomani ntibuka neza sinzi ukuntu bamwitaga. Abo bose bari mu bantu bateje imbere umupira w'amaguru ku Gisenyi. Ku Gisenyi ukuntu twatangiraga umupira twawutangiraga amfete turi abana bato imyaka 10 kuko hari ama junioro hari na maekipe hari na hari ni twa dufite n'amakipe bitaga yo mu makaritsi ya fete. Amakipe yo mu makaritsi rero niyo makipe yarakomeye cyane hari ku Gisenyi. Hari ababizi bose bazi ko hari amakipe bitaga za Napre, za Croix du Sud, za Juventus ariko zikagenda zigira amarejo nk'abantu bo ku majengo babaga bakudaga Napre wagera mu mujyi rwagati mu Ibereshi hakaba hari Juventus wagera hepfo ku mangazini ho bitaga bakire bakazitaza Croix du Sud. Abo ibyo byose rero nibyo bintu byazamuraga umupira donc umupira twawukundaga tukiri bato cyane cyane cyane. Hari n'abakinnyi bavaga i Kigali bakaza gukina ku Gisenyi par rapport y'amaturnuwa yabaga buri mwaka muri vacances ku Gisenyi. Kwirirwaga mu mupira twabaga mu mupira twavivaga mu mupira ikintu cyose yaba ari konje yaba ari vacances yari umupira dimanche jusqu'au soir. Donc kwiyempoza mu bakinnyi bavuye usanze bakomeye kwiyempoza mu bakinnyi baje vuba byose twariyempozaga nta kibazo. Kundi mukinnyi wese wabaga akomeye muri uyu mujyi yatangira urugendo rwe mu kipe ya Etincelles. Etincelles avuga ko ari hamwe muho yagira ibihe byiza.
anavuga ko abatumye bashaka kwigaragaza muri icyo gihe ari umutoza Mungo Jitiada abantu benshi bazi ku izina rya Figure naho mu bakinnyi avuga yabyirutse akunda cyane bamukurishije ruhago harimo bishira Hamdun mukuru we Abdel na Sibo Abdul ese ibanga rya ryihisha inyuma kuri uyu mugi icyo gihe ari ubyiruye abakinnyi bakomeye nkabizagwira Riandre Sibo Abdul Bitana Jabili Mutarabirwa n'abandi ryari irihe aharagaruka kwibanga ku gace kakoreshaga n'ubu ndetse kagikoresha kugira ngo kagire abakinnyi bakomeye muri ruhago rw'u Rwanda temake kagise nyikara kagigato kandi twese tuziranye donc abantreneri bacu bose bari nk'ababyeyi nka Bekeni yari nk'umubyeyi Figure yari nk'umubyeyi Rajabu yari nk'umubyeyi icyo washakaga ikibazo wagiraga famiye ibi ikintu cyerekeranye na côté humain côté équipe barabose n'abantu bari bakomeye kandi bari bazi gufata umukinnyi bakamufata nk'umwana we umukinnyi bakamurera nk'umwana we bakamufata nk'umuvandimwe en fait niyo mpamvu twebwe hara ku Gisenyi akenshi iyo twakinaga umupira twawukinaga nkaho twiyamiza kuko nta kintu waburaga côté humain côté équipe nta kintu waburaga kuko abantreneri bacu bose bari nk'ababyeyi en fait kuko ari nigiye mwakoraga entraînement umwe entraîneur ba Bekeni ba Figure franchement bara abantreneri bakomeye ariko bafite côté humain technique bayifite bafite ukuntu bakwereka ariko côté humain yari ikintu gikomeye n'ubu ngubu nshobora kwinsistaho côté humain côté former une équipe byari ibintu byiza wakina umupira waba uri bubanze mutari bubanze mu wabaga wishimiye mwatamutsinze wabaga wishimiye baba ndi bakinnye en fait kandi bigasa nkaho wawundi utakinnye akishima kurusha wawundi wakinnye nicyo kintu twari dufite côté humain twari dufite côté équipe équipe yacu amavubi dora bafana ngo barogeza bigatinda Bitana Jeremy Etincel yaramugaragaje atangira gushakishwa n'amakipe akomeye icyo gihe hano mu mujyi wa Kigali amakipe akomeye y'i Kigali yari Kiyovu Sport Rayon Sport Le Stade Atlaco na APRFC aho uraza kumva uko yagiye mu kipe ya Rayon Sport aguzwe amafaranga 200,000 by'amanyarwanda icyo gihe amafaranga kuri ubu asigaye afatwa nk'agahimbaza musiki ku mukinnyi witwaye neza mu kibuga muri iyi minsi yacu hari umugabo bita Zitoni ndakeka ko nubaracyari muri football Burazitoni yari umumambu ukomeye wa Rayon Sport muri Etincel kubera ko nari maze gukomera maze kuzamuka buhoro Zitoni niwe muntu wambanye ku Gisenyi muri Etincel nari kumwe na Jabiri a l'époque we nari ndi kumwe na Jabiri niwe watujyanye i Kigali kujya gukina muri Rayon Sport ubwa mbere ntibyagenze neza kuko icyo gihe ndakeka nari ndi kurangiza amashuri sinashoboye kugiki Kigali ariko umaze kurangiza amashuri Zitoni yahise avuga none icyo gihe ngwino ujye kwesaya muri Rayon Sport turebe ko bizashoboka ndagenda birashoboka imana iramfasha birashoboka mbo n'ubwitange na ya esprit sportif nari mfite yo narerewemo yo nakuriyemo yo nabayemo donc biri mu bintu byamfashije kandi nanubu biracyafasha abandi bana bose ku Gisenyi ngeze muri Rayon Sport ubuzima bwari bukomeye cyane hasaga abakinnyi benshi b'abanyamahanga ugasanga ni benshi cyane ugasanga ntishobora no kubajera nkigera muri Rayon Sport byari bigoranye cyane kuko deja nari ndi kumwe na Jabiri kandi turi abana bavuye ku Gisenyi tutazi Kigali cyane tutamenyereye Kigali cyane kuko ubuzima bw'i Kigali ntabwo bwari bworoshye a l'époque kuko en fait ni nkaho nageze aho mba muri famiye z'abayovu par rapport yo kuba muri famiye z'abareyo en fait navuga famiye z'abayovu hari famiye bitaga famiye yo kwa Hassan Ali famiye yo kwa Asman Kapopo bari bafite ni kwa Asman ariko Asman yari umufana wa Kiyovu en fait nabaye mu bayovu ariko nkinira Rayon Sport ariko Jabiri ahitamo gukinira Kiyovu
ngengo muri Rayon Sport ariko urebye byaratugoye byarangoye cyane kuko nange nakumburaga iwacu nkumva nakwisubira muri Etincelles nkumva byambagaho byatubagaho ariko kavuga tuje Kigali tuje kwerekana talent uje gukina umupira ariko byari kelo debi donc nyuma byahise bigenda neza amafaranga twaguzwe ni a l'époque yacu amafaranga twaguzwe ntago yari amafaranga menshi yari amafaranga yo kugira ngo wibesheho ubake ugire inzu ujye uhaha niki ariko twe a l'époque yacu ntago twagurwaga amafaranga menshi en plus uvuye muri province ku Gisenyi ntago yabaga ari amafaranga menshi 200,000 yabaga ari nka miliyoni nk'ebyiri ubu ngubu 100,000 byabaga ari nka miliyoni imwe hano dogo twabayeho nabi muri Rayon Sport icyo gihe ngo yasanze abakinnyi benshi b'abanyamahanga ubuzima bwari bugoye ariko no mu kibuga nabwo bwari bugoye kubona umwanya byari intambara iki gihe abwa k'abanyamahanga yibuka barimo Arturo wakinishaga imoso uyu ngo yaraje avuye mu kipe ya Tout Solide Marekesa harimo Papi Makara Pichu Kubebe Azizi Barinda Azizi Hunter Shaban Mukongwe Tindo Abdara Coxi Mure Papi Kawembe Chachara Mima Muyambo Kalisa Kase n'abandi benshi kuri umunyamahanga mu kipe ya Rayon Sport ngo ntago byari umurage wo kujya mu kibuga uko wishaki ahubwo ngo wagombaga kubikorera epoke yacu kugira ngo ukine umupira byagombaga wagombaga wari obligé yo kubyerekana dans le terrain doko ntago ari ukuvuga ngo nguraje ngo wakinye muri ndakubwira nk'urugero nk'ubu ngubu ngo wakinye muri Tout Puissant Mazembe ugeze muri Rayon Sport uri obligé yo gukina donc hari uwavuga muri Tout Puissant Mazembe ariko umwana wo waho ngaho uri Kigali cyangwa se undi muntu uraho ngaho i Kigali utarigeze agera muri ayo makipe akaba akina mieux que wowe uvuye muri Tout Puissant Mazembe kuruye n'urungano rwe ibihe byiza no gusezerera ikipe ya satellite yo mu gihugu cya Guinea yari yabatsindiye Kigali bagire wa bakayitsinda nta bitekerezaga icyo gihe bageze muri kimwe cya kane mu mikino nyafurika gusa ngo hari ibindi bihe byiza byagiye byirengagizwa azahora yibuka ku mutima w'ubwe turi muri Angola nicyo gihe nakubwira cyiza twagize muri Rayon Sport kuko ibindi byose barabivuze kuri radio barabivuze kuri internet donc kuko Abdul ibyo yavuze byose byari bihe byiza nabivuga ariko nanone yarabivuze kindi gihe namwibutsa wenda nakwibutsa abandi bantu twari kumwe muri Angola nuko twagiye mu gihugu cyiza dutsindwa 1-0 ndakeka tugeze mu Rwanda dutsinda 1-0 ari Papi Kawembe ugitsinze nyakwigendera nyuma dutera ama penalty nicyo gihe narase penalty ariko Chachala Muya umunyezamu Chachala abari uvanamo penalty ebyiri nicyo gihe cyiza navuga muri Rayon Sport nshobora kwibuka nkanibutsa n'abandi kuko ni byinshi ikipe avuga bakinaga ni ikipe mu gihugu cya Angola yitwa AS Aviação hari muri kimwe cya 16 cy'imikino nyafurika ku bihe byiza navuga yagize harimo no gukinana n'umukinnyi Jano Witakenge burutse kwitaba Imana ibihe byiza muri Rayon Sport yakiniye kuva 2002 kugera 2008 harimo no kwegukana ibikombe bibiri bya shampiyona 2002 na 2004 n'igikombe cy'amahoro cya 2005 uko yigaragazaga mu kipe ya Rayon Sport byasaga nk'ari kuharura umuhanda winjira mu kipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi avuga ko yatangiye gukina ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi 1998 1999 hari muri Sekafa yari yabereye Kigali cyo gihe Sekafa yatwaye n'ikipe y'igihugu ya Ethiopia Warrior we yari muri Rwanda B yatanye umwanya wa gatatu mu gikombe cya Sekafa cyo gihe nyuma yakomeje kuba ikigali idashyigurwa kugeza n'ubwo yafashaga Amavubi kwerekeza mu gikombe cya Afrika mu bihe atazibagirwa harimo umukino batsinze b'ikipe y'igihugu ya Uganda Nambore umukino waje gukurura n'impaka cyane z'abafana yewe n'abakinnyi bakozanyaho n'umukino batsinze b'ikipe y'igihugu ya Ghana ku mahoro Ghana yari ikipe ikomeye yarimo Samuel Kufuor waruvuye muri Bayern Munich mu gihugu cy'u Budage gutsinda ikipe y'igihugu ya Ghana igitego kimwe ku busa cyatsinzwe na Jimmy Gatete byatumye Amavubi akata ishatike yo gukina igikombe cya Afrika bwa mbere bidasubirwaho ni irihe banga bakoresheje n'uburyananiranye mu myaka 16 ishize
kujya muri kane byari ibintu biruhije kandi abantu batatwizeragaho, ariko kujya muri kane ntago ari uko twari abakinnyi beza, ariko nuko twari solidaire en fait. Twari abantu biyumvaga ko ikintu cyose gishoboka. Iyo wafataga buri mukinnyi ku mwanya kinamo, abantu bose baraturutaga, ariko ikiza twari dufite nuko twari solidaire, twari abantu twari tuzi ko ibintu byose bishoboka, kandi tuzi ko ibintu byose doko bigomba gukorwa en groupe. Kuko wabonaga ari nk'umuntu un frère avec un petit frère, cyangwa se umuvandimwe wawe, byari ibintu byiza cyane, byari ibintu biri solide. Kuko muri Coupe d'Afrique twayigiyemo tuyimerita kandi twanayikoreye, kandi icyo kintu twananakerekanye imbere, gutsindagana iwacu, gutsinda Ubugande iwabo, twe dufite umutima wo gutsinda kandi dushaka kwerekana ikintu kugira ngo tujye ahandi hantu tutigeze tugera. Bitana tuganira twanamubajije itandukaniro rya Ruhago Rwanda y'ubu no mu gihe cyabo. Abana b'ubu ngubu, abana bamaze gutera imbere, n'abana bameze neza, n'abana basigaye bagura amafaranga menshi, ntabwo ari nkatwe. Twari tuzi ko en fait turi bubashe kubaho neza par rapport ya resulta twakoze mu kibuga. Sinzi niba nabivuga neza, donc kugira ngo mbenzi ko ndibubeho neza, ifoke nkora cyane kugira ngo nkore difference mu kibuga. Aricyo gitandukanye n'ubu ngubu. Ubu ngubu umwana yaba atakinye neza, yaba atiyumvamo neza kuba akunda ekipe, cyangwa se niba atiyumva neza muri ekipe, umushahara we uba waje. Ariko twe twahembwaga par rapport a nos rendements, ntabwo twahembwaga cya kintu cyo kuvuga ngo niba nakina, niba nkina, niba nakinnye nabi, niba nakinnye neza, umushahara wanjye urahari. Ntabwo twe muri epoke yacu ntabwo byari bihari. Twe twakinaga par rapport ya rendement twakoze. Bitana nubwa mu gihugu cy'Ububiligi mu mujyi wa Liège, umutima we ntiwagiye kure Ruhago y'u Rwanda, ahavuga ko akiyikurikirana cyane. Aha yanatubwiye abakinnyi akunda muri Ruhago y'u Rwanda, ahavuga ko akunda Sugira Ernest ukina mu kipe ya Lyon Sport, Muhadjiri Hakizimana na Michael Sarpong fata nkaho ari abana bari indiscipline, kandi ari abana bashobora kuvuga ikintu bagikuye ku mutima aho kugira ngo bakivuge batagikuye ku mutima. Nkasugira nka biriya bintu yavuze byerekeranye na Aperi bakamwirukana, nicyo kintu bagombaga kumenya impamvu yabivuze. Azi gukina, ukuntu yijustifiye, yavuze ko yisanta neza mu kipe y'igihugu, kuri bwo yisanta muri Aperi, afite droit yo kubivuga. Nubwo yabivuze muri dans le mauvais sens, bagombaga kumenya origine yabyo. Nagera kuri Sapongo watutse ngo president, njewe kuri njewe nabonye ni gute umukinnyi ajya gutuka president. C'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Nuko hari ikintu kitagenda neza. Hakaza uriya mwana ku Gisenyi bita Muhajiri. Uriya mwana ni umwana uzi umupira, ariko apparence ye ntago ari acte ye. Donc abantu bamujija uko atari. Kandi n'umwana uzi umupira, n'umwana uzi kubaha, n'umwana uzi football, sinumva ukuntu abantu bamujija nabi. Ikibazo cy'amatsiko wakwibaza, nanjye nibazaga mbere yo kuganira nawe, ese waba uzongera kubona muri Ruhago Rwanda bitana Jaremi kuri ubu ukora akazi gatandukanye n'umupira w'amaguru? Aharagusubiza, ni ikintu mfite, ni impano mfite, ni amahirwe mfite yo kuba narawukinnye, no kuba nawugiramo inama cyangwa se nawugiramo role important, nabikora. Ndabiteganya, ni ibintu ngomba gukora, ni ibintu nzakora. Ndateganya gutangira muri septembre, nzatangira kuri Brevese ibindi byo bwa entraîneur, ariko harimo ibintu bya bon conseiller, juste conseiller, ibintu bya conseiller particulier. Ndabiteganya nubwo ntarabitangira, ariko nzatangira muri d'abord au mois de septembre. Naho ubusanzwe ndaho ndakomeye, ni muri guma mu rugo nkuko mubivuga.
bo turaho turakomeye ariko nta kundi reka dusenge imana wenda bizashira ubundi twongere dutembere iwacu kandi twongere tubona biwacu. Bitana Jalemi wize ibijyanye n'ubuvuzi muri kaminuza kuri ubu ngubu aba mu gihugu cy'Ubiligi atuye mu mujyi wa Liège n'umugabo wubatse atuye muri uyu mujyi wa Liège. Muri uyu mujyi akora akazi kagasanzwe kajyanye n'ibyo yize abana n'umufasha we n'umwana we w'imfura w'umukobwa w'imyaka 10 nguyu uwo twa twateguriye kuri uyu munsi muri gahunda y'umusportif w'icyumweru umusibo nejo n'abandi bakoze amateka mu mavubi tukabatahaho imitima yanyu ikongera kubumva ikongera kugira ibyishimo. Turamushimiye cyane Bitana Jalemi ku kiganiro twagiranye nawe. C'est Raphaël Elias qui marque le premier but de l'histoire du Rwanda en phase finale de Coupe d'Afrique des Nations. Incroyable surprise alors que l'on pensait...